kandi bagiye gukora registration nimara gukora registration rero ufite RMC ifite kuzana icyo gitekerezo niba ariko murigisha ashaka kucyita igitekerezo alright spirit yacyo atari nziza ariko isura yacyo ashaka kugaragaza karugushyira order ariko spirit iri inyuma ari ukuntu gitangaza amakuru yes if evidence your spirit yes itwereke kanyivugire hano the talent urumva hari abana bafite talent iruta niyo umuntu ufite degree yatanga amakuru meza kuri YouTube no kurusha ufite degree ubwo rero iyo criteria irimo gukuramo abo bana uko siko kuniga itangazamakuru se mvuga reka mbisobanure Alex sinzi ikibazo afite ashaka kugira ngo asobanure ntagreba irareba YouTube channels mu Rwanda zitanga alternative news that would otherwise turasuhuza mwese mukurikira ibiganiro bya televiziyo ya Real Talk Channel gene twaye Gatanazi uyu munsi tugiye kuganira nanone ku iterambere ry'itangazamakuru ariko noneho ni itangazamakuru rikorera kuri murandasi ikitwa YouTube amashusho akunda kugaragara kuri YouTube byari bimenyerewe ko ikigo cya Google ni ikigo gikorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho nyine iri shami rya YouTube riba aricyo kigenzura ibintu byose birebana nibikorerwa kuri ubwo rubuga rwa YouTube mu rubuga mpuzambaga ubwo rero tukaba mu minsi ishize hashize iminsi ibiri hasohotse amatangazo ya nyuma yerekana ko urwego rw'abanyamakuru bigenzura mu Rwanda rugiye kujya rwandika izi chaîne cyangwa icyo bita YouTube channels no kuvuga ngo ntabwo wayifungura gusa ngo uraho cyangwa uyitunze itanditse bisaba 50 kugira ngo yandikwe kugira ngo nkuko RMC mukangiye kubidusobanurira turi kumwe bamenye ibyo ukora hanyuma n'ubunyamwuga burimo ndetse nibiba ngombwa beho n'ubujyanama ntabwo rero ndi kumwe ndigenyine hano ndi kumwe n'abatumirwa hirya gato ndi kumwe na mugenzi wacu w'umunyamakuru ukorera kuri YouTube akaba ari umuyobozi wa umubavu.com ni Bwana Theoneste Nsengimana Bwana Theoneste turabashimiye cyane hanyuma ku ruhande rwe ari kumwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'urwego rw'abanyamakuru bigenzura hano mu Rwanda akaba ari Bwana Emmanuel Mugisha abakoze cyane kwitabira ikiganiro abakoze Etienne ndi kumwe kandi na Alex Ngarambe ntabwo akorera kuri YouTube ariko ni umunyamakuru wa radio y'Abadage radio mpuzamahanga y'Abadage Deutsche Welle mu ishami ryayo ry'umugabane wa Afrika mu rurimi rw'icyongereza abakoze cyane kwitabira murakoze cyane Etienne reka ntangire mbaza umunyamabanga nshingwabikorwa wa Rwanda Media Commission mujya ubundi amabwiriza twayabonye mu kwa munani niba ntibeshye ariko bitaremezwa muvuga ko hari igihe kizagera abantu bagasabwa kuba bakwandikisha za YouTube channels zabo ese byagenze bite igitekerezo cyaturutse kugira ngo muvuge muti YouTube channels nazo zikwiye kuba zakwandikwa tukaba tuzizi zihari ibintu byose tubikurikira urakoze Etienne mbaze musore yuko nkuko twabikosoye ku rukuta rwa RMC rwa Twitter ubundi watangaje iriya tangazo navuye ko yatangaje fake news warishyizeho yaba Chronicles yaba John Williams batangaje ibintu bitari byo bayobya abanyarwanda iriya tangazo umukozi wacu ushinzwe IT yarikoze arigeneye abantu bari muri group twari twarashyizeho ya YouTubers b'abanyamakuru kuko itari 16 z'ukwa 12 mwaka ushize ahubwo twaganiraga ku kintu kijyanye n'amakosa akorwa mu mwuga w'itangazamakuru cyane cyane ku binyamakuru biri online murabona iyi report yingiye icyo gihe uraza no kubona amafoto y'abantu bari barimo n'uwo John Williams watangaje icyo gihe yari arimo n'ifoto iragaragara tubyemeza twabumurikiraga amakosa akorwa
akorwa kuri YouTube. akorwa kuri YouTube. Ariko nkuko wari ubivuze YouTube igira policy, ariko tubona yuko abantu batazizi, kuko ukurikije amakosa nubwo YouTube ifite izo policy ariko abanyamakuru bacu bazikora ntabwo bazizi. Twabikoze rero dushaka kugira ngo tubereke amakosa bakora ashingiye kuri izo policies. Mu kubiganiraho havamo umwanzuro yuko registration ya YouTube ikenewe. Ariko mbere yaho gato RMC yarakoze guidelines zireba cyane cyane ibinyamakuru bikorera kuri internet, kubera ko itegeko ry'itangazamakuru cyane cyane ingingo ya 19 n'ingingo ya 20 hari uburyo zivuga neza yuko buri muntu wese ashobora gusakaza ibitekerezo bye akoresheje internet nishaka ko umunyamakuru. Ariko ingingo ya 20 ikavuga yuko igihe ubikoze muri urwo rw'itangazamakuru ibisabwa ibitangazamakuru bikoresha radio, televiziyo cyangwa ibyandikaga bikiri ku mapuro nabo yo bareba. So byatumye noneho tuvuga tuti ubwo imeze bityo reka abantu bakorera kuri online nabo turebe ukuntu twabazana, kuko niho tubona isi igana n'ibitangazamakuru riri, hagamijwe kugira ngo babe registered, bagire imikorere nakwita yuko ifite amahame ayiyobora yihariye, kuko buriya hari ibintu ziriya mbuga zifite kode yacu itajya addressinga. So kugira ngo tubiganiraho tugamije kugira ngo imikorere yabo ikosoke. Ikindi cya kabiri urabizi ukora niwo kosa. Kenshi abaturage baraturegeraga bakatubwira ati ikinyamakuru iki n'iki gikorera kuri online cyanyanditse twagishaka nitukibona nitumenye nyiracyo. Turavuga tutirebe ko byandikwa kugira ngo igihe habayemo amakosa tubone no duhamagara kugira ngo ayaryozwe. Ikindi kiyongereho amahugurwa atangwa mu itangazamakuru, kubera ko tubona ko itangazamakuru rijya kwandikwa kwabo byari kubafasha kugira ngo bajye bahabwa ya mahugurwa bafasha kugira ngo urusheho gukora kinyamwuga. Ikindi kiyongera nacyo kinavuguruza ibyo nabonye abantu bandika ngo ibikorwa bigamije kuniga itangazamakuru. Muzi ko muri inshingano zimwe RMC ifite no kurengera ubwisanzure bw'itangazamakuru n'abanyamakuru, ni warengera umuntu utazi. Umuntu ni wajya hirya umuturage akagira uko amuhotaza kandi ari mu kazi ke akita umunyamakuru, nyamara mu biranga umunyamakuru atabigaragaza, uwo muntu tuzamufata nkaho yabeshye uwo mwuga suwe. Urumva rero hari impamvu nyinshi zo gutuma bandikwa bagafashwa gukora kinyamwuga, bakarengera igihe bahuye n'ibibazo mu kazi kabo, nibyo twari dushingiyeho. Rero tubiganiraho turabyemeranye. Icyo gihe abo twaganiriye ngo bagiraga muri za 90 bajya inama batereka dushyire urubuga rwa YouTube, donc kuri WhatsApp, aho tujya duhererekana amakuru yacu, ukosheje tubona ukuntu dukora iki tumukosora hagati yacu, kubera ko turi muri spirit ya self regulation. So ni mu rwego twabibutsaga, ntabwo ririya tangazo ntabwo utangiye kubaregisteringa kuri ya tangazo risohotse. So twarabibutsaga, mwari mwarihaye amezi 2 kuba mwabikoze, tuributse yuko abatarabikora mubikora. So banditse bose muri sense yabo bari kuri urwo rubuga, ntabwo babyanditse bavuga abanyarwanda bose. Hari amakosa wavuze ko abantu aba YouTubers hari igihe azi uburyo inkuru wenda ishyirwaho, azi ibintu bitandukanye, ariko wenda hari amakosa akora bitandukanye na policy ya YouTube. Haba hari nkayo wavuga yaba ari mu mpamvu zabateye kubikora gutyo? Reka tuvuge ngo gukwirakwiza amafoto yo koza soni n'urugero, ariko Dovetics irayibuza na YouTube irayibuza. Fata urugero rwo gutangaza abana batari bageze imyaka y'ubukure, ayo makosa yose yaragaragaraga. No mu minsi yashize dufatanyije na coalition y'umwana ku isonga, twabonye ko ayo makosa hari, dushyiraho ingamba zo kugira ngo babone trainings z'uburyo umwana aba covered mu nkuru, uburyo bamutaraho amakuru hagamijwe kumurengera, ndetse n'izindi nkuru zijyanye n'ihohotera rishingiye ku gitsina, uburyo babikora, kubera ko ruriya rubuga rufasha n'umuntu nakwita udafite ubumenyi bwimbitse mu by'itangazamakuru kuba yarikora, ko gutunga umuntu mikoro akavuga ukagenda ukabipostinga. Bitandukanye na Etienne kera wajyaga ku nkuru akajya kwitara akaza akayandika, bakayisesengura bakayeditinga, bisigaye byutse no gukora amakosa birashoboka. Turaza kugaruka ku makosa mu buryo bwimbitse n'uburyo uru rubuga nkoranyambaga rwa YouTube rubikoraho n'icyitwa policy cyangwa amabwiriza yarwo. Ariko Theoneste, hari muri iyi minsi 2
ndakubwira ko bimaze ngira ngo ubu n'amezi 4 hasohotse amabwiriza agiye narayasomye nk'amapaje nk'atanu ariko muri iyi minsi 2 umaze wowe nk'umu YouTuber Umubavu TV umaze kubona ko hasohotse ari amatangazo wowe wibwiye iki waravuze uti Umubavu ngiye kuwandikisha cyangwa waravuze uti ndabangamiye wabifashe uti ngiye uko nabifashe mu by'ukuri ntabwo nabangamiwe kuko n'ubusanzwe iyo groupe nyibamo nukuvuga ngo ubundi twebwe abantu bafite ibinyamakuru kuko mfite ikinyamakuru cyanditse muri RMC ntabwo ngewe ari ibintu byinshi ayo mafaranga ntabwo biyansaba ngiye binsaba kwandika iletre kimwe n'abandi bagenzi banje bafite ibinyamakuru ariko bikora kuri internet bafite na YouTube channel zibishamikiyeho keretse ndamutse mfite indi channel wenda yindi ku ruhande itandukanye n'ikinyamakuru umubavu.com nibwo naba narabangamiwe kuko byo ntabwo bidusaba ibintu byinshi n'ubundi dusanzwe dukurikiza amabwiriza duhabwa cyangwa se na etike zitangazamakuru mu Rwanda ahubwo wenda icyo navuga ngaha ku bandi wenda bashobora kubona cyangwa se n'ibindi bitekerezo birenze kuri ibyo ngibyo nshobora kugira nuko ubusanzwe Google reka mane mvuga kano kantu gatoya iyo urebye mu buryo bwo gukora izi programming mu buryo bwo kuziprograma zikoze mu buryo bwa generation bageze kuri generation ya 5 byo bita artificial intelligence no buryo bwo gukora ama application cyangwa se ama software ariko agendanye n'imitekerereze y'abantu nukuvanga ubu ngubu twese uko turi hano umuntu uzi uburyo ikozemo ni create content nukuvuga ngo nugufata ibitekerezo byawe cyangwa ubwenge bwawe ukabushyira hariya noneho abantu bakabuha agaciro bigendanye na ya programming baba baraprogramye ntabwo bafata ibintu by'abana ngo babijyane kuri Etienne wikundira politique ntabwo bibaho n'ama publicité n'ibintu byose bigendanye n'ibyo bigenda kuri iyo ligne yawe nukuvuga ngo bo imitekerereze ya za programming zabo bigendanye nuko umuntu atekereza niko bikoze nukuvuga ngo niba nkunda gospel ubwo nibajya kuma ndafata channel za gospel niyo mpamvu nashobora kureba muri telefone y'umuntu ukunda kwirebera ibintu bya politique ngo nsanga hari ikintu kiyoboka mana kimwe kiriho nukuvuga ngo nubwo buryo rero biprogramme noneho icyo ngicyo rero kikaba gishobora gutuma abantu banayumva nabi umuntu ukurikira ibintu bya politique cyangwa unabona wenda ibintu bya politique bishobora gutera ikibazo kuri YouTube akavuga ati ubu isi irashize iyi nkuru yose kuri YouTube barayibonye kandi ntago bibaho irajya ku muntu ukunda politique nyine umuntu ukunda gushakisha ibyo bintu nuvuga ngo nibyo ushakisha wowe ntuza yawe irabisevinga isevinga hari ibyo bita makashia igende ifata ku buryo bya bintu bigenda biza bigendanye n'ibyo ukunda so rero akaba ari ibintu biramutse bibaye hari ikindi kintu kuko abenshi iyo barimo babivugaho usanga bavuga bati u Rwanda bararuhemukiye kandi koko iyo ugiye gutekereza usanga ari nabyo aba bantu bakora ibi bintu baramutse babyumvishije bari no muri iyo miryango yindi kunda gukora ibyegeranyo ku Rwanda babifata nk'ikintu cyo kuniga itangazamakuru ariko bo kuko bagikoze batekereza ko ari ikintu nukuvuga ngo niba uzi guteka neza icyo YouTube ishaka niba ngewe nzi guteka neza ndajya hari ambikore mbyigisha abantu bashaka ibintu byo guteka mbafate bitabaye ngombwa umunyamakuru nacyo itegeko rivuga reka nanone ikindi niba nkunda ibintu byo by'inyamaswa bakavuga bati genda ubikamere ubigire gute iyo content uyiha abantu bawe babikunda barabikunda bikagenda gutyo niba ukunda ibintu by'abana genda ukora udutente ubigire uko ubishaka ubishyire hariya none ibyo ngibyo bigatuma YouTube icyo yashakaga ari ugufata ubwenge bw'abantu bo ubwabo ubwenge ufite urusha abandi ukabuha abandi nabo bakaguha amafaranga bashingiye kuri ubwo bwenge bwawe nukuvuga ngo rero hano mu Rwanda abantu benshi hari ukuntu bahita babisama bakavuga bati ni ukuniga itangazamakuru ariko kandi bikaba byanagirana n'isano no kuba abantu babifata gutyo kubera uburyo abantu banabisobanukiwe nukuvuga ngo rero abantu bashobora kugira impungenge nkeya ku kintu cya YouTube kumva ko gishobora kugira yindi bias cyangwa ubundi buryo kibogama ntago bibaho bigendana n'imitekerereze yawe kikubagamiraho bitewe n'ukuntu utekereza nibwo buryo navugamo wenda noneho twajya kureba ku buryo bwo
kubya registra kuko hari n'abavuze bati RMC yinjiye ite mu bucuruzi irashaka amafaranga ibyo bintu bimeze bitete ibyo 50 n'iby'icyo wenda araza kubisobanura abivugeho impamvu yabyo ariko bibaye bifite impamvu bibaye ari uburyo nanone icyo navuga kuri RMC ni ukongera uburyo bafasha abantu bafite ibyangombwa byabo kugira ngo icyizere babagira kiyongere gute niba ari ukumufata ibyo 50 akabiha umuntu wiyemeje gukora itangazamakuru ryo kuri YouTube ikinyamwuga RMC kabigiye mu mwanya nyine wo guha agaciro wa muntu ku buryo buri wese bigaragara ntabwo bivuze ngo ni muha agaciro ahubwo kongera ibikorwa ku buryo abanyamakuru icyizere bacyongera akavuga bati niba mfashaka RMC iranga ubudahangarwa bwo kujya gutanga interview ndi mu YouTubers babibone nk'ubu n'urugero nshobora kuvuga ni mfite ikarita RMC ariko ejo nagiye mu nama barankumira nese ukibaza ubundi mari iki kuba najya mu nama ngiye gutara amakuru bakankumira nshobora gutanga ingero z'ibintu biba ariko ukira aho ngaho cyo gutara amakuru gukumira ntabwo ari karita bigize mu ruhare oya gukumira bakoze amakosa mbere na kubera ko access to information ni uburenganzira keretse hari impamvu ubwo ubusobanuro bafitiye ubusobanuro urebye ntayo impamvu yo kukubwira ngo ntitwagutumiye cyangwa ntiwanditse kuko ntago nkora inkuru kuko ntumiye ushobora kumva ko hari amakuru nkeneye ku muntu nkajya kumureba mfite ikarita yanjye ndi umunyamakuru ndi bumwereke nkamubwira ndi umunyamakuru agomba kubaha icyo kintu donc icyo mvuga ni ukongera icyo twavuga nk'amahugurwa cyane cyane kuri izi nzego zitandukanye ku buryo bamenya umunyamakuru ufite ikarita ya RMC bivuze iki bimaze iki bimumariye iki bimariye iki se uwo ngo agiye gushaka ayo makuru bazana Alex hari ikintu hano hanze kirimo kuvugwa nk'abantu nahoze ndeba abantu bo muri Uganda bo muri Kenya kuri Twitter abantu basa nkaho babereye n'abo Rwanda nk'uko na yes yabitubwiye bavuga bati ntabwo bibaho ibintu byo kwandikisha YouTube channel ntabwo bibaho impamvu yaba ari yose ni ibintu biba regulated cyangwa birebwa kuri content wahaye bikorwa na Google we kuri wowe nk'umunyamakuru ntabwo ari gukurikira YouTube ibyo byose wabifasha ute mu rwego rw'iyubahirizwa ry'ubwisanzure bw'abanyamakuru urakoze Etienne nk'umunyamakuru uyu munsi ni umunsi w'agahinda mu itangazamakuru ry'u Rwanda Mugisha yatangiye atubwira ko yari fake news kandi asoza avuga ko ari byo bagiye kubaregulating kandi icyo yita fake news cyatambukijwe na Chronicles nicyo agiye gushyira mu bikorwa rero don't mislead again a moment ikintu ushaka kuvuga a moment ari nabisobanuye keretse niba badashaka kumva okay navuze ni uwabijyanye kuri Chronicles yabivanye mu rubuga rw'abantu ahubwo ya breaking the news uwabijyanye kuri Chronicles ya breaking the news at the time you didn't want all right so kuvuga ngo ugiye ku registeringa YouTube ariko zikwina ari wabyemereye mbere yuko nabisha no ko yari MC mbona mutwakoranya nabo okay simbazi ngewe ariko muri rusange niba barabyemeye kandi Theo nawe ari hano aravuga urubuga aruriho ariko kandi akavuga ngo ntago nawe ari contradicting ngo RMC ntago igiye kuniga itangazamakuru kandi usoza uvuga wibaza impamvu babasaba n'amafaranga kuri registeringa iyo wemeye bakakwandika hariya ugiye kuba subject kubyo bazakubwira byose amategeko bagiye gushiraho RMC rero ntago ifite inshingano zo kuregulatinga YouTube mu bwoko nka bubiri for example ngewe ndavuga ko bagiye kuniga itangazamakuru impamvu nebyiri YouTube yari maze kubaka izina ko bitoroshye gusensharinga content yabo kandi mu Rwanda hari censorship ikomeye y'ubwoko nka butatu self censorship abanyapolitiki bagusensharinga business community gusensharinga wageragezwa bisobanura kimwe nk'abanyapolitiki for example wandika inkuru kuko twebwe nk'abanyamakuru ntago twandika inkuru kunezeza abantu individuals ntago turiho kunezeza umuntu ku giti cye twandika inkuru ifitiye rusange akamaro urumva rero kubera wa muntu uyoboye nk'ikigo runaka ministeri runaka inkuru atayishima akakwitelefonera ati wowe urumva wiyita nde
urinde ninde wakubwiye kwandika iyo nkuru ntabwo wankuru ejo bundi nari ndimo kwandika inkuru kuziri impunzi zavuye Libya mpamagara official muri ministeri arambwira ninde waguhaye uburenganzira kwandika iyo nkuru atese wanagiyeyo ninde waguhaye uburenganzira kujyayo so iyo ni censorship y'abanyapolitiki business yo izakwima amatangazo n'ibiki byose ariko reka mvuge kuri YouTube ukuntu bari bamaze kubaka izina ryo gutangaza inkuru idafite censorship nta muntu wayisensaringa muri abo mvuze ubwo rero nkuko twabonye ejo bundi hari YouTube zagiye hariya muri Baniyahi zikora inkuru abasirikare bafata abagore ku ngufu iyo nkuru ntago wayibona kuri RBA iyo nkuru ntago wayibona kuri TV10 and where urumva so RMC nejya muri ibyo ngibyo ndasaba RMC kuregulatinga YouTube nkuko wavuze ngo mwabonye complaints ziva muri public nyinshi murakora kubera inyungu z'abantu batanze complaints sinumva ko mufite kuba mufite pressure kuko ngewe mfite for example mfite Facebook page yanjye nashatse nashyiraho inkuru zanjye zose nshaka nkajya no kuri tele nkazishyiraho abantu niba complaininga natwe muzatwandika muzadusaba tuze hariya turegistering so ntararahiza yenda ako kantu YouTube ubu ngubu ikintu kigiye gukurikiraho ni mutaregistering ntago muzakora kandi nimukora bizabagora content kandi nukomeza na wa murongo yenda kotse udashimishije abantu uzafungwa Alex afite concerns afite ibintu bimeze nk'impungenge kuba yegatana zinazaga ko kiganiro no simbona umuntu uza kumbwira ngo editing ngo gishyiremo ibintu ariko uko bigenda wenda mwaka utaha uzakurikiraho ntabwo mubona ko bishobora kuzasoza ya group murimo wenda n'aba YouTubers mutangiye kujya mubwira aba YouTubers ngo ibi bintu mureke kubivuga kubabwira ngo mureke kubivuga bishingiye ku mahame bishingiye ku mategeko ntabwo bishingiye ku bitekerezo by'umuntu kandi nemera yuko kandi nyika ko na Alex byemera yuko umunyamakuru w'umwuga ari umunyamakuru ukora ibintu kinyamwuga kandi kugira ngo ukore ikinyamwuga nuko ubikora ubifashijwemo na ya mahame wemera na ya mategeko wemera kuko nicyo ubunyamwuga bivuze so icyo kibazo warumbajije cyuko habaho kuniga cyangwa se gukora iki njye mbona yuko ari ukuba myopic ni ukureba hafi cyane kuko ushatse wanareba the other side ukavuga uti ndamutse ngize n'ikibazo mu kazi kanjye ndi umunyamakuru uburenganzira bwanjye bwarengerwa ariko se niba utazwi ukaba witirira ikintu uzi penal code kugira icyaha bita impersonation ni icyaha bahanisha umuntu witirira umwuga atari wo kubera ko atabera uburenganzira bwo kugira ngo ukore urugero nk'uyu munsi ukamba nambaye umwenda wa polisi kamera umupolisi cyangwa se umusirikare cyangwa se umuganga n'ibindi n'ibyo icyo cyaha kirahanirwa n'amategeko n'umwuga w'itangazamakuru bimeze gukora umwuga w'itangazamakuru ni profession ariko ntitewe yuko ari n'abaturage nk'uko tubivugaga bashobora kuba bashaka kugira ngo bakwirakwize ibitekerezo byabo nk'uko itegeko rigendera mu ngingo ya 19 nayivuze kugira ngo wenda bagere kuri audience yabo nabone nayo mafaranga ariko nabo uretse n'abanyamakuru ni ukubafasha kugira ngo bumve neza yuko gukoresha izi platforms ntabwo zikoresha usenya uzikoresha wubaka now once critical views now once critical analysis ari constructive zubaka abantu ibiganiro mpaka ariko bigamije kubaka nyekeye ko nawe byanze ibyo Alex avuga ati kanaka n'ijyanye mu makuru kugira ngo wenda bagere kuri audience yabo nabone nayo mafaranga ariko nashaka kuba atabyumva nashaka kuba afite ubujiji bwo kutemenya ikintu cyitwa ariko nabo uretse n'abanyamakuru ni ukubafasha kugira ngo bumve neza yuko gukoresha izi platforms ntabwo zikoresha usenya uzikoresha wubaka
nawanze critical views nawanze critical analysis ari constructive zubaka abantu ibiganiro mpaka ariko bigamije kubaka nyeka ko nawo byanze ibyo Alex avuga ati kanaka najyanye mu makuru ntabwo yabikoze n'igihugu yabikoze ngawe ntashobora kuba atabyumva ntashobora kuba afite ubwo bwo kutamenya ikintu cyitwa access to information icyo ari cyo ashobora kuba atazi itangazamakuru ko bibera rubanda nta mpamvu yo kubifata ngo bishyire kuri rusange uvuge ngo ni umurongo w'igihugu cyangwa se n'ibyari mushaka gukora niba hari ikintu duhora dukora nk'ubu tumaze iminsi tuzenguruka igihugu tuganira n'inzego za judiciary mu butabera ku itegeko rya access to information no kurengera ubwisanzure bw'itangazamakuru mu nkiko no mu bindi bikorwa bakora ibintu kugira ngo tubikore ni ukugira ngo tugende duhindura imitekerereze y'abantu ku bijyanye n'imikorere y'itangazamakuru rero akanwa k'iyo kabaye wikumva yuko ishyano ryaguye kuko hari abantu barakosa cyangwa se abandi bagakora ibyo amategeko atemera hano turavuga isoza ibi bikorwa bigamije kugira ngo byubake itangazamakuru ry'umwuga rikorera kuri iyo platform kuko iyo platform niko dufite frequency radio zikorera niko dufite izi TV zifite kariya kuri za Star Times cyangwa se za Canal Plus n'ibyo uko iterambere rigenda rizitangazamakuru rigenda ryisanga rikora mu bundi buryo si iyo byahindutse bivuze yuko byatangazamakuru ritakiryozwa amakosa ryakora cyangwa se ritarengerwa igihe riri mu kazi karyo neza ko YouTube ifite ibyikora birebire ati ntabwo twabigiyemo turi umunyamakuru wacu twahaye uburenganzira bwo gukorera abanyarwanda mu nyungu zabo ntabwo akoze ibintu nabi tumuhamagare kanaka yakoze tukuzi tumugire inama tumufashe gukora ibikwiriye tumugenera amahugurwa tumurengere igihe ahuye n'ibibazo urumva ntabwo tugamije kugira ngo tujye kuniga itangazamakuru babitekereza ntekereza ko iyo mitekerereze ari imitekerezo hasi cyane hari ikintu kirebana no kuzamura ubunyamwuga ubwo ni ukuvuga ngo kuzamura ubunyamwuga bivuga kwirinda n'amakosa hari amakosa mwavuze YouTubers bakora wenda turetse gato kuri polisi ya Google ariko ku kintu kirebana n'ayo makosa haba hari nk'ubushakashatsi mwakoze mvuge muti YouTube channels runaka zingana gutya wenda 90 cyangwa 15 aba bantu abanaba ijanisha ryaba twakoze ubushakashatsi bakora amakosa ameze gutya na gutya cyangwa unatubwire se hari abantu baje kubaregera ibyo ubwiye iyi report ubona aha ngaha nicyo twayikoze dushaka kugira ngo tuzabona icyo tuganira nabo tuzatumira tubereka amakosa akorwamo uko ya content regulators tugenzura iby'abanyarwanda bagaburirwa biciye mu itangazamakuru kandi ibyo numva nakosa rimwe ari teora ntabwo abihakana tewungane nawe kenshi muhamagara mwerekana ahangaha wakabigenza utya namuzi sinamuhamagara atari register accreditation sinabona aho mbera muhamagara cyangwa se n'abandi bose cyangwa se bagenzi bamugira inama kubera ko nibamuzi mu mwuga so amakosa yarabaye reka ngo nk'ikosa rifatika wumve impamvu ibintu bikenewe iminsi yashize umuntu yaratwandikiye adusaba kumumenyera ikinyamakuru nagiye kuvuga izina ko sinzi n'ikinyamakuru ko twakibuze ntabwo kiba gisitari muzi ko ari itegeko ryasohotse rivuga yuko mbere y'uko uteze cyamunara y'ibintu mbere y'uko ugurisha ibintu by'abandi muri cyamunara ubanza kubitangaza mu bitangazamakuru niba ari bitatu ibintu nk'ibyo hari umuntu umuhesha w'inkiko wagiye kurangiza urubanza ariko umuntu amenya yuko iryo tangazo ritigeze ritambuka mu nyamakuru aramubaza ati mbere yuko muza guteza ibintu byanjye ikinyamakuru mwatambukije n'ayo matangazo ko ni procedure ni ikihe avuga ikinyamakuru noneho umuntu aravuga ati iki kintu ko nakizi reka mbaza James abaje James tutamenya tukizi urumva bivuze iki wa muntu ashobora kuba mubeshye ashobora kuba yamuhimbiye iki kubera ko azi ko ari byinshi biri aho ngo yanahimba n'izina ariko hari mechanism yo kuverifyinga so ni utwo tuntu turi gushingiraho dukora ibi byose kuko nk'uwo muntu niba procedure yarapfuye kubera ko undi ashaka wenda bashaka kumugurishiriza ibintu kandi wenda procedure itubahirijwe inzira bicamo bitubahirijwe aho gashaka gukoresha ikinyoma cyangwa se wenda binanashoboka yuko cyaba gihari ko twe ntabwo tukizi urumva kugira ngo abashe gukora iki kubona inzira yo kwikavaringa akora icya kindi afitiye ububasha nk'uwo ngo twamufasha kugira ngo tumuhereze amakuru kanaka registered so n'ikinyamakuru kizwi
usite registered twavuga yuko tukuzi Teo hari impungenge nizere ko iyo concern turagaruke hari impungenge mugenzi wawe Alex yagaragaje zuko umuntu ashobora kuba ari registered YouTube channel yawe ari registered yanjye n'iyabandi noneho umuntu akaba yaza mu mutegetsi umuntu ukomeye akaba yaza wenda kubera impamvu y'ibyo bamuvuze atashakaga akaba yavuga ati no YouTube channel ikora mu buryo butari professionnel butari ubw'umwuga izo mpungenge hari uko wigeze wumva mu gihe bimaze gusohoka wumva uzifite ko hari umuntu ushobora kuzakugendaho akaza akabwira muri RMC ati uriya muhungu w'umubavu mu mwitondere usibye n'ibyo ngibyo impungenge zo mu itangazamakuru rya hano mu Rwanda ziraboneka ziba zihari umuntu aba ashobora kuzigira igihe icyo ari cyo cyose ariko icyo mvugira hano kuri YouTube n'impamvu ibitari bugaragare impungenge dukunda guhura n'abantu bakunze kubyitwaza bakunze kwigendera ku itangazamakuru bagashaka kumva ko nta wabavuga izo mpungenge ntago zabura mu gihe uri gukora itangazamakuru hano mu Rwanda icyo mvuga hano ngaha abantu badakwiye kwitiranya wenda na mugenzi wanjye yagize impungenge wenda navuze hano itangazamakuru mu Rwanda kuntu twanabivuzeho icyo gihe twavuze ko abantu bafite ibitangazamakuru bandikisha amacano kuba rero twagira impungenge ko abantu bazaza bakavuga bati uriya muntu muturebere rwose ari kuvuga ibintu bitatwubaka neza niyo byaba niyo naba ngewe ntayandikishije byanze bikunze ngomba kubyitega nkamenya nuko nzabyitwaramo igihe byabaye ariko icyo mvuga hano mu by'ukuri itangazamakuru hano mu Rwanda kuntu turikora ubona hari plani yakozwe kandi hari abantu bajya banakunze kubivuga bakavuga bati hari umuministiri wigize kuza rwose warushinzwe itangazamakuru bisa nkaho byanarangiranye nuko itangazamakuru rigize ministeri yaryo bisa nkaho hari plani yakozwe y'uburyo bwo kuba ryanetararizwa ariko mu buryo buhishe mu buryo butagaragarira buri muntu wese ku buryo nibi ngibi byo kuvuga ngo bandikishe ngo YouTube channel hashobora kuba hari ikindi kiri behind ariko tutazi kuko nta sobanura mpamvu irumvikana mu gihe ngewe RMC taranyereka agaciro ko gutunga ikarita yabo mu bigo byose nkavuga ngo nibashyiremo imbaraga mu gusobanurira ibigo kumva itangazamakuru cyari cyo usibye kwandikisha usibye kiriya gihe wagiye n'ikarita bakaba bagusubiza inyuma wenda hari impamvu haba hari n'izindi gihe ufite ujye ubangamirwa kandi werekanye ikarita yawe ingero zirahari nta nubwo ari na ngombwa wenda ko tunazivugaho kuko ariko zirahari reka tuvuge nk'urugero reka turebe nk'urugero ejo bundi habaye umunsi mukuru w'uburenganzira bwa muntu ni umunsi mpuzamahanga tariki 10 uranahamagaye muri urwo rwego urababwira uti ndashaka kumenya uburyo uburenganzira bwa muntu mu Rwanda buhagaze batejo hari gahunda uzazi ugeze ku muryango barebye muri mashini bati ntabwo wowe urimo nitwagutumiye hari ubwo bishatse kuvuga iki umuntu kukuza agafata ibyo afata akeneye akigendera bitwaye iki ku makuru afite agaciro nkayo umunsi wayo wari wawubanjirije hari habaye umunsi mpuzamahanga noneho ikintu kinababaje muri ibyo ni uko urwo rwego rwawuteguye ari narwo rushinzwe kurengera uburenganzira bw'itangazamakuru umuvunyi niwe wari wateguye uwo munsi mukuru wo kurengera nuwarutwa yubahirizwa ry'uburenganzira oya uwabanje wari umunsi mpuzamahanga wo kurwanya ruswa ibyo bintu biri muri gahunda z'urwego rw'umuvunyi ugezeyo batireka ntabwo uri kuri liste hari ubwo ikarita y'umunyamakuru ngewe nzumva ifite agaciro ryari so nicyo ndi kuvuga aya mafaranga 50 arayimusi keneye kugira ngo yandike ibitangazamakuru aramarira icyo umuntu uruvuga ati wenda reka tubyemere ko bashaka kwandika abantu bashaka kujya mu mwuga wo gukora itangazamakuru ko bari gukora kuri YouTube bayikomba gukurikiza amahame yabyo kuko nta nubwo ngiye numva ukuntu RMC ijya kwandika umuntu hari cano nzi y'umuntu wenda nuko ashobora no kuba ari n'umunyamakuru ariko yigishiriza ibintu byo guteka
aravuga ati reka nteke ibiryo byanjye mbishyire hariya abantu babikurikire. uwo muntu arayimusiba mushaka ngo akora iki? amahama ari buze kuzamo ari bwubahirize nayaje. nicyo kintu abantu bakwiye gusobanukirwa bakacyumva neza kuko hari ibintu bimenyerewe abantu. Ndarizi ngenda shaka kongera content. Itangazamakuru kandi mwibutse ibyo urumva ryatangazamakuru rijya gutara amakuru ugatara ahubwo inyungu rusange sibyo ukayategura ko ubifitiye ubumenyi n'ubushobozi ukabitangariza abantu kugira ngo bagire icyo bamenya cyangwa se bagire icyo bihuguraho. umuntu utekanye yagiye gutara amakuru ibintu biri mu gikoni cye ibyo rero nibyo nshaka kugira ngo RMC ibisobanure noneho kugira abantu babyumve. we udafite ikarita y'itangazamakuru wiberewe mu gikoni birasobanutse nawe azajya aziyandikisha neha ashaka iki cyari kintu cyo gutara amakuru ajyanye n'ibyo akora. niba hari aho azahura no gutara amakuru bizaba ngombwa nabishaka niyumva yuko ashaka gukora kinyamwuga harimo iyo process nakubwiye kandi akabona yuko kugira ngo abikora kinini recognition. urumva ndakubwiza ukuri wasobanura neza gukora kinyamwuga kugira ngo ikora iyo nshingano serving your purpose ku banyarwanda kubera ko bafite uburenganzira bwo kumenya. so bagomba kumenya ukuri. ugomba rero kumenya uburyo utari ukuri ko gutangaza ari nayo mpamvu abantu bafite uburenganzira bwo kugera ku makuru atabujijwe. uwayakuvutsa wese abakoze amakosa. ntabwo rero wajya ngo urakara ufite uburenganzira hari inzego ukwiye kujya kubaza ko ndi mu kazi kanjye kuki bambujije byatewe n'iki aho kugira ngo yateke ya press card kandi ari kishinzwe nk'ushobora kumubaza ko byagenze bityo wugeze filing a formal complaint ubyumvirana mwahanga ari twebwe nitubizi ari twebwe itegeko rivuga yuko dushobora kubyubahiriza ngo tumukore advocacy cyangwa se tunabaza impamvu byabayeho tuyimusobanurire cyangwa se tuyisobanuze bive mu rujijo. ariko ibyo byose ntabwo byarabaye. icyo kikwereka yuko abantu bamwe bari muri mwuga w'itangazamakuru bashobora kuba bafite ikintu nakwita icyo bakibabitsemo urumva cyo kumva yuko ibintu byose iyo bigenze bitya baranyanga iyo bigenze gutya banyigije. yenyeka yuko Theo iyo uzuka twegera ukatubita byangendekeye bitya bitarahanga kuri platform tukabisobanura. nyeka yuko wari kumenya ukuri wenda impamvu babikoze cyangwa se nabo tukabwira ko bidakwiriye bakaba babikosora the next day. niko ibintu bigenda bikemuka. ntabwo tufatira aho gatoya tukataza kuducika. ubu minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ahamagaye abameya yavuga ngo abameya bo muri aka karere ntibaze wenda kubw'impamvu akabibasobanurira. ariko ubwo wenda nayo mbishyize ha generali. ariko itangazamakuru hari igikorwa kigomba kumenya kiri buzemo abanyamakuru kuki hagomba kugira bajyamo abandi bakabyanga mu gihe bose bandikwa n'urwego rumwe tutandukanye abo dukorera ariko twese twemerwa n'urwego rumwe. waba warabajije impamvu nibura cyangwa se ngo uzutwegere utubwire ko ikibazo wahuye nacyo twiho tubaza impamvu kuko impamvu ushobora kuba nyinshi. turi mu bihe bya covid bashobora kuba bafite space itakomodatinga abantu bangana n'uko buri muntu wese waza ashaka kujya ngo bigenda bityo. iyo irashobora kuba ari impamvu. icyo kibazo Alex yigeze gushaka kumva Alex reka nawe urumva icyo ushaka kumwereka aho kugira ngo uzamure uburakari zamura uburenganzira bwawe ubaze ko mfite uburenganzira n'uwo muntu ukuza ari igihe wasanga atazi yuko iryo tegeko ribaho. urumva ni opportunity yo kugira ngo umwigishe akubwira ati ahari sinarimbye ukaba utazi ubwo burenganzira. okay uraba turimo kugendera mu kintu cy'ikiziga. yes ikiganiro cyacyakora ni ibintu bishoboka cyane. turimo kugendera mu kintu cy'ikiziga mugisha arimo kutujyana mu kintu cy'ikiziga gutya. iyo utanze urugero ukavuga ngo abantu bateka bagatanga amasomo kuri YouTube hari abatanga amasomo kuri aerobics iri tegeko cyangwa the spirit iri inyuma y'iri tegeko ntago ireba abigisha kubyina kuri YouTube ntago irareba YouTube channels mu Rwanda zitanga alternative news that would otherwise would have wanted to be censored. ngo andi makuru nyamara yakabaye niko ashakwa kuniga andi makuru kandi izindi platforms zisanzwe traditional platforms zitagishobora gutangaza. So it is a deliberate effort. Ni ikintu wigeze kuvuga ngo hari plan
cyangwa habaye iyo plan irahari iri serious kandi ufite gihamya iyo plan irahari iri serious urumva yo kuniga itangazamakuru wowe wigeze wait a moment ngisha sindi bwemere ko Alex misleading ataza kugumwanya turacyafite umwanya ni gute waniga itangazamakuru today muri area social media nibyo muri mu kugerageza gushaka gukora kandi ntabwo muza kubishobora you cannot Alex urareba wigeze kumbaza watangira wigeze kumbaza kesi ya Uganda nibiki Uganda uyu munsi nabo bari muri iyo crisis ariko bo bafite katasi bagize ikinyabupfura hari channels nka 14 bashaka muri Uganda zi closing ariko bo bagize ikinyabupfura bandikira Google ati channel niyi zitangaza amakuru akangurira abantu kwita abandi ubwoko bumwe bwicaba ubundi bwoko Uganda igira ikinyabupfura yandikira Google official Google irayisubiza ati nta kibazo niba mushaka tugafunge mujye mu rukiko mubone court order ariko mu Rwanda hano mugisha rumva YouTube yabaye ikibazo yes ni ikibazo yes yenda ni ikibazo yes yenda ni ikibazo yes ntabwo baba ari ukuyobya abakurikiye ikiganiro bakeka ko wenda kuba igitangazamakuru cyagiye ikibazo ushobora kwicara hano polisi kazi ikaba yamfata ibyo birashoboka nkaba nabwira ngo mugisha ni YouTube channel yanjye murayanditse irahari none polisi yaje zimirije ibintu kandi wenda mu buryo butari ntabona ko arizo mpungenge RMC yagize izo mpungenge zaba zihari ntabwo nzihakana alright ariko approach mugisha na office ye bakoresheje bo bicaye muri Kigali mu office yabo in their own wisdom baravuga tugiye kuregulatinga YouTube they have not written any official later notification mugaragariza Google ikibazo YouTube ifite mu Rwanda abarabayeho kuvugana wimbaza abarabayeho kuvugana na Google kubabwira muti hari ibibazo bihari dushaka umunyamakuru wacu kubera ko n'igitangazamakuru cyayo come on reka nkubwire ibintu uvuga ni ibintu bya reporting babona ayo mafoto arimo wose John Williams wabanje no kuyitwitinga arimo aratanga ibitekerezo nakubwiye n'igitezo yatanze uwo munsi nicyo cyavuye muri registration dore imyanzuro yavuye ngiye umwanzuro mbere uvuga iki all be registered with RMC for recognition and accountability purposes iyo recommendation ya mbere byavuye mu banyamwuga ntabwo ari ikintu cyavuye hanze y'abantu unless he was not invited cyangwa se adafite YouTube channel to be invited ariko yarahari I remember abo bose bari bahari ariko bafite ahubwo mind muri bo ishaka no bafite agenda of misleading the public. These things you see here byakozwe with consultation n'abanyamwuga bavuga bati turimo turabona akajagari umuntu arabyuka ari mu gihuru cyaye ati nangije ibigori TV n'urugero urumva bikatwitira n'abanyamakuru mwadufashije tugakiringa PMS so twarespondingaga kuri call y'abanyamwuga so when a man sits here akamisidinga abanyarwanda ngo dufite agenda byose nabyemera ngo kureba kwa bagenzi babo wenda nanjye uze kumvuga hari n'abandoza kuvuga YouTube channels ni nyinshi hari ibintu mureba mukavuga muti wowe ndavuga wowe nk'umubavu TV hari ibintu rero muri bagenzi bawe ukavuga uti ibintu nta makosa nibikomeza gutya RMC izabiri kurebera amafuti simvuga ngo uvuge ngo runaka cyangwa runaka ikibazo cya YouTube ishobora kugiramo dushobora kuvuga nk'impungenge ni cy'abantu bashaka gukora batagaragara nk'umuntu ashobora kujya hariya agakereya content ishobora kuzamo n'ibintu byo kubiba urwago amacakubiri n'ibindi ibyo byo nabigira impungenge hari byatangiye kubona birahari hari ariko ntekereza ko wenda dufate nk'urugero hari bagenzi bacu b'abanyamakuru bafunze bakoreraga ikinyamakuru cyitwa Iwacu hari ibintu bakoraga bagafata nk'inkuru bakazisoma ariko titire wenda zikaba umva zitari fake nubwo mbona uburyo bwo kubahanamo bwabaye gufata nk'inyundo kwicisha urushishi kuko bari abantu bari bazwi bahari bagaragara ushobora gufata
bagisha inama cyangwa ukanababwira n'ibyo bari gukora bakabireka niba bibangamye koko, ariko ahashobora kuba impungenge kandi mbona bizanagorana ni abantu badagaragara kuri YouTube. Umuntu ashobora gufata ijwi rye akarikora akajya hariya akajya kuri YouTube agakorera content, iyo content ikabuko. Nicyo ho mbona hashobora kuba ikibazo. Ariko ikindi kigendanye no kujya kuri YouTube gukora ugakora ibyo ushaka uko bigendanye n'ubwenge bwawe, kuko ntago ari abantu benshi bashobora YouTube, ntago ari benshi. Nubwo bwo kuvuga ngo umuntu agiye harakereye ngo Ibigori TV, reka iki kintu nakivuge abantu babimenye. YouTube ni platform ishobora kwinjiriza n'umuntu yikoresha. Abo bantu bavuga ibyo, hari abantu wagira ngo ntago ari abanyarwanda bafitiye ishyari Gatanazi kubera ko ari gutera imbere. Abo bantu barahari, ni bene abo ngabo bazazana izo complaining. Bamwe muri bo bazazana complaining kuri RMC bavuga bati Gatanazi aratubangamiye, turashaka kumwikiza. Bene abo barahari kandi abo ntago mbabarange nk'abanyarwanda. Abo ngabo ahubwo nuko kwita amazina bidashoboka, nakabahaye irindi zina, ariko hari ubwo bajya bayita abandi ariko sindikoreshe reka nigihorera. Ariko abo bantu nabashyira muri context y'abanzi b'igihugu. Hari abantu banga abandi ugasanga umuntu kubera kazi kari gutera imbere ari gukora, ariko kubera yuko itangazamakuru ubundi mbona mu mitekerereze yanjye nkoze isesengura ryanjye, nsanga hari abantu bicaye baravuga ngo twebwe ntago tuzajya twirwa turi kurwana n'itangazamakuru, muzabima amasoko, muzabima umugati, bazirotira bazavamo. Urumva, nubu uri umunyamakuru ushobora gukorera umuntu akaba yana mbona binashoboka, akaba haza umuntu akavuga ati akabwira nka boss we ati ntuza, nibyo ariko n'ibitekerezo byanjye, akavuga ati ntuzahembe runaka, nzara nimwica zabivamo, kubera wenda inkuru yabonye ari gukora zitandukanye. So nkavuga ngo rero abo bantu niba bahari bashobora kumva ko Gatanazi agiye gutera imbere kubera ko ari gukoresha platform ishobora kumuha amafaranga, uwo muntu ni umwanzi w'igihugu umubi. Njyewe na mubavu reka mbivuge mu buryo bwiheruye noneho. Mperutse kubona dufite attacks, abantu batwatakinga bimwe na bimwe bisa nk'ibiteye ubwoba, kuvuga ibyaha bikomeye cyane kubera ibintu biba byaciye kuri YouTube. Biriya bintu iyo mubibonye mwebwe nka RMC hari ibintu mubona, wenda sinkeneye ko nza kukubwira ngo jya kuri Twitter abanyamakuru runaka bari attacked, ariko hari ibintu mubona. Biriya bintu ubundi mujya mubibona, abantu abanyamakuru bakamubwira bati buriya turamuza akorana n'ibigarasha, buriya afite ingengabitekerezo ya jenoside, buriya akorana n'abajenoside. Ibyo bintu murabibona? Uretse no kubibona nanjye byambaye ku kiganiro cyose kugirana abandi muri comments wandi ndavuga amazina y'abantu runaka, kuko kuri ntuza hari igihe abantu bahindura amazina abantu. Nicyo kibazo ngwe, kandi ukabona n'abantu basa nkaho bafite amazina akomeye mu gihugu bishobora gutera ubwoba abanyamakuru. Erega ho urabaca ku ruhande kandi bazwi, ndetse akanavuga ati izi cano zifunzwe twagira amahoro. Ibyo bintu mujya mubibona kuko bidashobora kuzasoza ko noneho biri registered, bivuyemo pressure ituma mwebwe mubwira YouTube channel runaka biti biranze mwe mufunze. Hate speech ni ikintu twanga mu itangazamakuru. Violent language ikoresha imvugo isesereza. No, tubona yuko mu by'ukuri itangazamakuru nka platform cyangwa se urubuga rwa debate, ibiganiro mpaka byubaka abanyarwanda, nta mpamvu yakoreshejwe ari igiborya ryibasira cyangwa se rituka, yaba ari umunyamakuru we ubwe cyangwa se n'undi muntu muri rubanda wakwata ku munyamakuru. Ni byiza yuko usangiza ibitekerezo byawe abandi, igihe wumva ibitekerezo by'undi mutavugaho rumwe ugatambutsa ibyawe. Nyakeye ko ari society dushaka, society tukana, society yatakingana siyo. Ariko mu by'ukuri yese nakwicara ngo mvuge ngo ndabishyigikiye, ntabyo nshyigikiye rwose, urumva. Ariko niba binabo kuko biba no mu niba n'abantu bamwe mu butegetsi akabwira umunyamakuru ati runaka ukorera iyi
itangazamakuru ndetse akanavuga igitangazamakuru ukabona ni ibitangazamakuru bikomeye noneho ukibaza uti Real Talk igihe bizagenda bite ko ndi gatoya ibyo bintu ntabwo bishobora kuzasoza urimo urabivuga ariko nyine na evidence mbifitiye ariko ikintu ubwira ni kimwe sibyo kuko guthreateninga itangazamakuru ni bimwe mu bintu bihungabanya ubwisanzure bwaryo kuko threats mu buryo bwinshi hari umuntu ushobora gukubita hari umuntu ushobora kukugerera nabi hari n'ushobora kuguhungabanya mu buryo burimo moral threats nk'uko umuntu yakubwira ijambo ejo akarisubiramo kugira ngo ucike intege muri media ntabwo byemewe muri media literacy kwegera abantu mukabigisha uburyo itangazamakuru rikora hari igihe mwari mwakorana n'ubutegetsi n'abandi mukababwira muti bamwe muri mwe mujye mwirinda gutukana n'ubu ngubu dushoje session yo kuzenguruka igihugu cyose dubona abantu bari muri judiciary turabikora ariko ntabwo ibintu bihinduka ijoro rimwe urumva abantu bafite uko bateye abantu bafite uko batekereza ariko amategeko arahari niyo twakabaye tureba twakabaye dushyira imbere constitution irahari ifite ibyivuga byiza birengera umunyamakuru amategeko arahari ari kubona amakuru ari ayo kurengera umunyamakuru yose arahari ibyo kuba tubifite ubwabyo ni intsinzi ikomeye igisigaye rero nitwe dufite microphone haba kuri radio haba kuri televiziyo nitubwira abanyarwanda babimenye kuko nibyo bituma n'ubundi bya bintu dukora bigira ireme ariko umuntu nabikubwira ntushake kubyitirira igihugu ntushake kubyitirira ubuyobozi kuko umuntu yakora ikintu ku giti cye urumva ushobora kuba ndahanga ndi mugisha kubera ko nakunda Alex ni urugero ntaze twagera hariya hirya nabwira Theo nje kuriya muhungu mugenda namuti ariko sinabitumye mu kazi nshinzwe ndimo ndabikora nkanjye kugeza igihe wa muntu azagera kumva akamaro k'itangazamakuru niko generation zigenda zihinduka ntabwo ibintu bihinduka umunsi so n'abanyamakuru bakwiye kubyumva ubuse kuvuga ibyo ngibyo icyo gender based violence mu itangazamakuru nacyo zagicukumbureho aho umwana w'umukobwa akora inkuru nziza yaca muri quartier bati nawe wagiye mu nshinzi usigaye ujya kuri radio ukarubanda ukavuga n'iby'abagabo no hari abantu bateye batyo ariko si byiza reka dufatanye tubahugure reka dufatanye dukoreshe iyi space dufite tubajijure kubera ko njye mbona yuko bidakwiriye kuko nibyo bintu dukeneye kugira ngo twubake society ishyigikira itangazamakuru rikora mu nyungu za rubanda. Alex hari ikintu ugeze kuvuga mu kumva kwanjye gishobora kuba cyerekeza ku isura na mugenzi wawe yigeze kukivuga Theo ikintu kirebana n'isura y'igihugu kubera kuba abanyamakuru basabwa kwandikisha YouTube channel zabo ariko ugeze kukivugaho usa nk'ugitambukaho cyane utakivuze neza kwandika ku isura y'igihugu wavugaga kubera ibi nigeze kukivugaho sinzi niba utacyumvishe isura yo yamaze kwangirika tayari ukuntu yangiritse ni ukuntu u Rwanda iyo mvuga u Rwanda ndavuga ikigo kigenzura itangazamakuru kiha ububasha nkacyo kigashyiraho itegeko rigenzura nka YouTube already nayo ifite standards zayigenderaho urumva nigeze no guha iyindi example kuko mugisha waravuga ngo babona complaints nyinshi cyane ziva mu baturage RMC ni ikigo kigenga gifite structures zose urumva ndumva kitagira pressure y'umuntu uje akavuga ngo Nyarutarama umukobwa bwamufotoye yambaye ubusa ngo ubwo rero icyo nicyo kigiye kuinforminga regulation ya YouTube mu Rwanda. Regulation naguze kubitandukanye. The difference is the similarity. Mugisha. Kinyarwanda kamikubwira mu Kinyarwanda. Sibye kugira ngo bimenye neza. Oya Mugisha, banzureke utaranyigisha Ikinyarwanda, banzureke nkore point yanjye. Reka nkore point yanjye, utaranyigisha Icyongereza. Sibyo. Yes. Kuko okay reka nkubaze ikibazo kimwe. Mugisha. Point ntabwo dushaka kubeshya abari giyobora ikiganiro. Ntabwo ushaka tubeshya okay reka nkubaze ikibazo kimwe ahita kinsubiza anakomereza aho ngaho. Murimo kwandikisha YouTube. Alright? Nibindi byose. Njewe for example mfite YouTube. Sinje kwiyandikisha iwanyu kandi nkomeje nkora. Muzankora iki? Muzanswitchinga off
cyangwa muzamfunga. nakubwiye impamvu tubikora nsubiza icyo kibazo. ndetse gusubiza rwose self regression ishingiye ku ijambo ryitwa voluntarism gukora ibintu ubikunze kubera ko wumva yuko bigufitiye akamaro naho gushyiraho igitutu kuko ntabwo ari amategeko n'utabikora turagushyira kujyana muri RIB ariko natwe turaba tuvuga tuti kanaka ntabwo tumuzi muri uyu mwuga niba mumubona abyitirira muzamugenze uko amategeko abigenza period. If you go ahead, do whatever you're doing, nakazi kawe ariko umunsi wahuye n'amategeko akakugonga ntuzavuge ngo muze mu ndengere. None se amategeko ni meza cyangwa ni mabi? Nge numva ari mabi cyane kuko ni ya cyacu nakubwiraga njewe mfite Facebook page yanjye mfite kujya kuri tele nkashyiraho inkuru nandikira Docivera itakunezeza wowe ukaza muri RMC hano ukandega ubu se nanjye muzampamagara mfite Facebook page yanjye ngo ndi registering. Ntabwo tugusaba ku registering tuzaguhereza guideline ivuga yuko niba uzi ko uri umunyamakuru social media yawe nigire credibility y'umunyamakuru kuko abagufollowinga n'abagusoma bakoze nk'umunyamakuru. Assuming njye sindi umunyamakuru ariko so ubwo rero murimo gusensharinga ari musirimo gusensharinga social media information disseminating information. YouTube yo yasabwe kwanda Alex Twitter n'ibindi Etienne argument Alex urumva kuri wowe uri umunyamakuru ni umunyamakuru ijambo censorship nukuniga constitution ntabwo ryemera iraribuza ni ijambo rivuga yuko udashaka ko umuntu atambutse ibitekerezo bye uko abishaka si n'abanyamakuru gusa n'abandi banyarwanda umuntu wese afite uburenganzira bwo gutambutsa ibitekerezo bye uko abyumva iyo bitabangamiye. uravuze ngo ubunyamwuga we avuga ko hari igihe bidashobora gushimisha umuntu runaka bishobora kudashimisha umunyacyubahiro. ni ukuvuga ngo aha nashaka kukubaza niba tuvuye kuri YouTube channels ziranditswe abantu ntabwo umukeka ko bashobora kuzahindura wenda bakajya noneho kubera ko urabizi ko no kuri za Facebook hari uburyo kwinjiza amafaranga bishoboka bakaba bahindura bakajya kuri za Instagram na Facebook. ntabwo bizasoza mugenda muvuga buri umwe buri social media network muri spirit ya self regression tugira inama abanyamakuru imyitwarire yawe ku mbuga nkoranyambaga zawe nigomba gutandukana n'ubunyamwuga bwawe kuko bakuzi nka Etienne umunyamakuru nibazi keretse no kuri pseudonym kugira ngo wenda kuko uyu munsi nujya kuri Twitter yawe cyangwa se kuri Facebook yawe ugatangaza ibihuha wajya mu kinyamakuru cyo ugatangaza ukuri hari kumva tuzabushize mu bantu. So in the interest yo kugira ngo ube professional ntabwo tugutegeka ubyushyira ku rukuta rwawe ariko muri rwa bujyanama bushobora gusigasira ubunyamwuga turakugira inama no kuri Facebook yawe kuko ibintu turi guhura nabyo ni ibintu byaje tutabyiteguye ni ibintu byaje navuga yuko bifite uruhande rundi rw'igiceri abantu twabonye ibyiza bya internet ariko ntitwatekereza ku bibi bishobora kuvuka aha kuri uruhande ariko mu itangazamakuru kubera ko tubereyeho gufasha itangazamakuru gukora kinyamwuga turimo turashaka no kugira ngo tunavugure code of ethics by the way imwe mu ngingo izajyamo irebana na social media nuko izasaba umunyamakuru uko yitwara kinyamwuga mu kinyamakuru cye ari nako yitwara kinyamwuga kuri platform afite kuri social media kugira ngo abantu bamuzi nk'umunyamakuru atajya ku rukuta rwe agatangaza ibintu bihabanye n'uwo ari we bikaba byateza public trust mu itangazamakuru kugabanuka. So ibyo nabyo ni ibintu tubona yuko dukwiye kongera muri code of ethics kandi kubikora si uko dushobora kuniga itangazamakuru ni ukurifasha kugira ngo dukore kinyamwuga. Rufite uburyo rusanzwe rubonwa mu birebana n'itangazamakuru n'iyubahirizwa ry'uburenganzira bwaryo. Mukeka ko iyi ngibi nk'uko abanyamakuru abo ukuntu barimo kubivuga ntabwo mukeka ko bishobora kuzagira ingaruka ku isura y'u Rwanda uko rwari rusanzwe noneho bikaba byasubira inyuma? Ni nayo mpamvu turimo kubisobanurira aha ngaha kugira ngo n'abumva iyo mitekerereze yabo na byiza ko hateguye ikiganiro hari n'abandi bakomeje kubimbaza no kugira ngo babyumve neza. Ibintu dukoze ntabwo tubikoze none aha ngaha bimaze igihe bikorwa yakubwiye ati yangire registered n'abandi rero bagusaba ko tuba registered kubera iki wa muntu ashaka kuba accountable arashaka kugira ngo ibintu akora aba afite urwego rwamugira inama cyangwa se rwamuryoza ibyo atakoze neza kubwo amahame ya kinyamwuga.
so Alex wumva yuko ashaka kugira ngo abe rebo ajye hariya akora ibyo akora urwego rwa kabiri rumugira inama ko rumufasha akitandukanya narwo abazi neza yuko nagira andi makosa nawe wazakora urumva hari izindi nzego zizamureba zitari rwa rwego rukwiye kuba iki rumufasha kugira ngo yikosore nibyo nshaka kuvuga iby'isura rero nta sura mbi ihari ababitekereza nibo bashaka kwikirira cyangwa se kwirema kuko itegeko ry'itangazamakuru ingingo ya 20 iravuga ngo gukoresha itegeko ingingo ya 19 gukoresha internet ntabwo bisaba umuntu kuba umunyamakuru ibyo twavugaga umuntu wese yakoresha internet izo platforms zaba YouTube Facebook Instagram n'ibindi yabikoresha uko ashatse apfa kuba atabikoresheje mu buryo amategeko abibuza ibyo ngibyo biri clear ingingo ya 20 ikavuga ngo ubikoze ashaka kubikora mu buryo bw'itangazamakuru kwitangazamakuru sobanura icyo ari cyo ni wa muntu utegura ujya gutara amakuru agamije kuyatunganya no kuyasesengura kugira ngo yatangarize rubanda kubera ya right to know akoresha n'inzobere uwo ngo niyo tuvuga uwo ngo n'itegeko ryaduhaye mandate uwo dushaka gufasha uwo dushaka guherekeza no dushaka kurengera mu buryo bwose bushoboka kugira ngo akore ikinyamwuga rwose n'ubwo wabyumva gutyo ko ari isura mbi ko nawe yaba yabanje gutekereza neza uburyo Etienne reka nkwereke ko bari mu kuniga itangazamakuru kamwe konyine nahoze nsoma interview yahaye New Times mu guidelines zimwe yashyizemo uzaregisteringa YouTube azaba afite degree university degree utari umunyamakuru nicyo nshaka sobanuri yaba kuri njyewe yaba ari umunyamakuru yaba atari umunyamakuru kuki binsaba degree kugira ngo ngire YouTube channel kandi hari abana bafite talent urumva hari abana bafite talent iruta niyo umuntu ufite degree yatanga amakuru meza kuri YouTube no kurusha ufite degree ubwo rero iyo criteria irimo gukuramo abo bana uko siko kuniga itangazamakuru se mvuga reka mbisobanure Alex sinzi ikibazo afite ashaka kugira ngo asobanure media is a profession profession igira abantu babifitiye ubumenyi kimwe mu bintu bihereza standard nuko umuntu ufite university degree aba afite capacity yo kuba yategura ibintu bifite standard kuko ni media ni science y'ubumenyi ni science y'ubumenyi ibyo yavuga by'abana bari creative nitwanze abantu gukora za comedy bakazishyira kuri social media z'abantu ba kibonge YouTube zabo nibakomeze rwose kuki ubirebera muri comedy gusa ariko oya n'ahandi hose niba mbirebera mu itangazamakuru wowe uravuga ngo aba bana batoya badafite degree bagiye muri comedy ngo aba bana batoya badafite degree bagiye muri comedy alright no z'umwihariko wabyo media mu itegeko rya 2019 harimo ingingo ivuga yuko umuntu ukora itangazamakuru ari uwaryize ufite license muri journalism muri 2013 itegeko rivugururwa abantu baravuga bati no ibintu murekeye regulated na industry kuko industry ni standards yashyiraho kugira ngo umuntu akore uyu mwuga reka byo gukorwa n'iki n'amategeko ibi ngibi dukora niba ngibi tuvuga ni ibintu bituruka mu bitekerezo by'abanyamwuga batubwira bati mudushyiraho standards n'izi umuntu ushaka gukora uyu mwuga w'itangazamakuru nituvuze umuntu ushaka kuza gukora ibintu bye kubera ko abifitiye ubumenyi bundi niba ari talent niba ari iki ko atabikora tumwe turavuga wa muntu ukoresha ubumenyi bwa university capacity afite akajya gutara amakuru mu buryo bwose bushoboka yaba ari amakuru y'ubuhinzi yaba ari amakuru y'imiyoborere akayasesa umuntu agomba kuba afite niveau runaka donc mu mitekerereze no mu myigire ubu niyo tuvuga twebwe ntabwo twagiye mu bantu bashaka kugaragaza uburyo umuntu akina umupira neza nubwo nabyo bikenera ubuhanga ariko tumwe turavuga wa muntu utegurira ibintu rubanda agomba kuba afite level agomba kuba ari muntu ki turimo turerekeza ku kintu sinumva ikosa ririmo ko kubwira umuntu ngo abantu bemeje nibo babyemeje ko dushyiraho iyo level turerekeza bakavuga ngo nuko nigitanga ku musozo w'ikiganiro Theo iyi nama ivuga kuri ibi bintu n'uburyo mwakumvikana na RMC je nari ndi mu kazi sinabasha kuboneka wari uhari ariko bisoza turi hano ukigaragaza impungenge habari ibintu mwasohotsemo wowe umva ugifite akangononwa cyangwa wenda na bagenzi bawe muganira muvuga muti ibi bintu ntabwo byari bikwiye kubera ko uko nakomeje kumva ndumva
wabaye nkaho uvuga uti ibi bintu ntabwo bikwiye? ngiye ku ruhande rwanjye ntabwo nabaye convince. Nshobora gukora ibintu kubera ko ntashaka kunyuranya wenda n'iby'abayobozi banjye bavuze, ariko atari uko nabyumvishiye neza, atari uko byankomvenze ngo binkomvenke. Kuko ibi bintu byo kuri YouTube mbibonamo uburyo, kuko ni ahantu umuntu nyine avugira amakuru ashobora kujyana kuri televiziyo imwe bakayanga, ariko ukayavuga bikemera. Ubundi YouTube igira amahame yayo n'imirongo ngenderwaho n'ibyo ikurikiza. Hari n'uburyo bakora content yawe yaba ifite ikibazo abantu bakayiripotinga, YouTube ikabisuzuma, iyo content yawe ikayanga. Ariko nabo icyo bashaka gupromotinga ni freedom expression, ni uburyo bwo gutanga ibitekerezo, ni uburyo bwo bwisanzure. N'uyu urebye YouTube ubona ko ari cyo promoting. Na mpamvu Ubugande buzandika buti dushaka ko izi YouTube channel muzifunga, barangiza bakagutuma icyemezo cy'umucamanza cy'urukiko. Nuko ibyo bintu bazi yuko bishobora kwifashishwa n'abantu mu rwego rwo kugira ngo ibyo bitekerezo bitatambuka, kubera ko bafite imbaraga zo kubikora, zo kuba bavuga bati ibi ntibitambuke, bakabiniga bikemera. Rero icyo ngewe mvugana n'ubu ngubu nta numva neza, ariko Mugisha ari butwemere ko ari buve hano bakajya kukigaho neza, babona gikwiriye icyo gitekerezo cyane bakagiha agaciro. Ni uguha agaciro karenze ku buryo umuntu azafata ikarita yabo yajya gushaka inkuru wenda aho kuri tere, polisi yavuga ati uri gufotora nkande, tindajyana ibintu bya kuri YouTube, ati wenda ibyo ntitubiza. Ariko nabo ni imyumvire bakwiye guhindura, kuko umuntu ashobora kuvuga ati ngiye kujya mfata inkuru z'abantu barenganyijwe ntanarinze gukotinga. Uzakenera iby'ubunyamwuga azabirebe kuri RBA, azabirebe kuri TV1, azabirebe kuri Flash, nibo bafite abanyama. Ariko ngiye kujya mfata abantu wenda n'urugero, ngiye kujya nkora assessment mu gihugu hose, mbona amafoto ama video y'abapolisi bakubisa abaturage, nyashyire kuri YouTube yanjye. Ibyo ntago bikeneye ko njya kwirwa mbaza Kabera ngo iyi nkuru nyitangaze, cyangwa nibyo sibyo, gira icyo bivugaho. Nje ni content yanjye natekereje, iyo content ninyikara igakundwa, ubwo abantu bose bakunda ibyo bintu nzabatwara. Ubundi nicyo YouTube yakabaye igamije. Ntago ikeneye kuvuga ngo ndarinda kugira umunyamwuga wabyize muri university. We ubwo bushobozi niba yanabugize, ibyo nibimureba. Niko ngiye nakabaye numva ko abantu bakabitekereje. Kuko kuri Facebook no kuri nk'ubuse WhatsApp y'umuntu avuze ibintu itegeko ritemera by'ibintu byo gucisha kuri internet, bigenda biti. Icyo nicyo twakabaye tureba. Y'umuntu acisha ibintu kuri WhatsApp dukoresha umunsi ku wundi, akabicisha kuri Facebook, akabishyira kuri Twitter, akabishyira kuri Instagram, bitemewe mu byo abantu bakwiye gutangaza, bigenda biti. Urwo rwego rubikurikirana nirwo rwakabaye rufite imbaraga zirenze zo kumenya ngo umuntu ukoze ikosa turamufata gutya, turamubona gutya. Niba ari uburyo rero wenda bafashe bakifashisha RMCT wenda nidufashe gukontrolinga ibyo bintu, ntago kugira ngo bidatanga isura mbi ku gihugu. Numva RMC yakabaye bigendamo gakeya, igashishikariza abantu, ikababwira ibyiza byabyo, ubyemera akabikora. Turimo gusoza ikiganiro, reka nsoze mbaza Mugisha, hari impaka bikomeje gutera, ntabwo ari bagenzi bacu hano gusa, hari nabonye na bagenzi bacu ku yandi mateleviziyo baza kukubaza cyangwa ibindi bitangazamakuru. Muri ibyo byose mu gushungura kwanyu, simvuga ngo mujye kubihindura cyangwa ngo mujye kubikora ukundi. Ese mukurikije impaka birimo kubyara, hari icyo mwumva gikwiye gukorwa kuri ibi ngibi cyanonosorwa? Wenda reka nkubwire, nta kintu gikwiye kunonosorwa ko nta kosa ririmo namba. Ikosa riri mu mitwe y'abantu badashaka kumva impamvu n'ukuri kwabyo. Wemera ko radio dufite mu gihugu, wemera ko zikwiye kwandikwa no kumenya no kuba zaba registered, cyangwa televiziyo cyangwa bya binyamakuru byari kuri print twitwaza muri online, wemera ko bikwiye kwandikwa kugira ngo bibashe gufashwa mu migenzurire yabyo, kubera serivisi bikorera Rwanda. Urabyemera? Kuki niba ubyemera utumva yuko Theo uri gukoresha platform yitwa YouTube mu nyungu cyangwa se mu kazi k'itangazamakuru, atakwandisha igitangazamakuru ki, sibyo? Kubera impamvu navuze eshatu zikurikira. Iya mbere,
kugira ngo amenyekane ko ari muri iyo sekita. Icya kabiri namenyekana abashe gufashwa igihe yatandukiriye cyangwa se igihe yakoze neza abishimirwe cyangwa se arengerwe advocacy igihe yahutajwe naho kazi. Icya gatatu igihe bamureze society igihe yamureze kubera ibyo yakoze wenda byanyuranyije n'amahame y'umwuga abe yabiryozwa kubera ko azwi ikosa rimwe ngo niriye. Ntabwo twavuze buri munyarwanda wese ukoresha iyo YouTube channel cyangwa se platform yose mu nyungu ze cyangwa se mu bimushimisha cyangwa se mu bishimisha audience. Turimo turavuga itangazamakuru n'umunyamakuru kuko abangabo itegeko ribatindaho. Itegeko rya media rireba itangazamakuru n'umunyamakuru duhereza ubwo bubasha. Niryo bantu bagabo ubona batoreye uru rwego kugira ngo rubeho. Ntabwo n'uru rwabaho n'uru gusohoza inshingano zaryo nirutangira kuzisohoza mu mitwe yabo kubera ko bafite ibitekerezo ntazi aho biva bahita bavuga bati karabaye nibategereze nibabona yuko impamvu y'ibyo bintu ari ukuniga itangazamakuru babone kurezinga bana. Ikadusoreze kuri Alex niko cyawe ibi bintu ugeze kuvuga ku birebana no kuniga itangazamakuru ariko uramutse urimo nko gusoza ikiganiro wabwira iki ku abakurikiye ku cyo wumva impression bizatanga? Impression izaba ari mbi cyane, izaba ari negative impression cyambere kuko nkuko asoje avuga ufite gukoresha kera nk'imyaka 10 ishize kuko nari mu itangazamakuru hano censorship yari physical uyibona kuniga itangazamakuru byaragaragaraga ariko ubu ngubu ufite gukoresha itegeko rishyashya ukakivamo ufite isura nziza ariko usize wangirije industry. Iri tegeko bazanye rero barimo kurishyiraho mu mategeko whatever it is. Impamvu turi hano tubivugaho nuko biteye ikibazo kandi bagiye gukora registration. Niyo mara gukora registration rero ufite RMC ifite kuzana icyo gitekerezo niba ariko murigisha ashaka kucyita igitekerezo. Alright, spirit yacyo atari nziza ariko isura yacyo ashaka kugaragaza karugushyira order ariko spirit iri inyuma ari ukuniga itangazamakuru. Yes, if evidence your spirit. Yes itwereke kanyivugire hano wowe mugisha niba wifashe na office yawe ukiha ububasha to temper with YouTube international standards. But how? Where does this happen anywhere else? Where does it happen? Twakubwiye example ya Uganda bagize ikinyabupfura bo barandika official bandikira Google. Ariko byo navuze wabyumvise. Noneho mwebwe in your own wisdom mwicaye hariya urimo kutukonvincinga ko mutari kuniga itangazamakuru mukora ibintu ku giti cyanyu. Mwicaye you advised yourselves. Ibintu nakweretse ntabwo bahaye agaciro. Ibintu nakweretse kambaze Theo ubwa nyuma Theo n'agaciro babihaye. Iyo group muvuga ko murimo mwigeze mwemera nka group mwese members mukavuga ngo gutangira iyo channel ufite kuba ufite degree mwarabyemeye? Oya byari bishingiye ntago byari birimo aho ngaho rero ntago byari birimo rwose ibyo bintu. Ubwo rero ntago bafashe ibyemeze ntago bafashe resolution mwicaranye nabo niba bitari birimo noneho mukajya kubona bijemo ku munota wa nyuma. Nukuvuga ko ibitekerezo biri muri iryo byo mugisha zanye atari ibitekerezo byanyu. Alex Ngarambe ni umunyamakuru wa radio mpuzamahanga y'Abadage Deutsche Welle mu ishami ry'umugabane wa Afurika mu rurimi rw'icyongereza. Alex wakoze cyane kwitabira ikiganiro. Yakoze cyane. Emmanuel Mugisha ni umunyamabanga nshingwabikorwa wa Rwanda Media Commission ku rwego rw'abanyamakuru bigenzura. Wakoze cyane bwana Emmanuel kuza kudusobanurira iby'ibi byose bya YouTube. Mwakoze Etienne ariko mvuga yuko turareba itangazamakuru n'abanyamakuru ntabwo tureba abantu bari kuri YouTube. Nsengimana Theoneste umuyobozi wa umubavu.com akaba anakorera kuri Umubavu TV. Wakoze cyane Theoneste kuza kwitabira ikiganiro. Mwakoze cyane Etienne Gatanazi kandi
ibiganiro byanyu turabikunda. murakoze cyane. Njye nitwa Etienne Gatanazi, mwakoze gukurikira izi mpaka zirimo ibirebana no kwandikisha imiyoboro ya YouTube. Mwakoze cyane, ibiganiro nakagaruka.